iyi nkuru inzira y'umusaraba ku gice cya 39 irahita irangira ariko season ya mbere ni yirabirangiye kugira ngo hito utangira kumva igice cya mbere cya season ya kabiri y'iyi nkuru aho iraba yitwa amaherezo y'inzira reba hano muri description munsi y'iyi video muri description yayo ukande kuri link ya mbere urahita ugera kuri YouTube channel yitwa Inkuru Zinyuranye TV iyi link ya kabiri urahita ubonaho ni igice cya mbere cy'iyi season inzira y'umusaraba ariko iyo season ya kabiri ikomereje aho iyi season ya mbere irangiriye yitwa amaherezo y'inzira ukandeho uhite wumva igice cya mbere cy'iyi nkuru nyuma y'igice cya 39 cy'iyi nkuru inzira y'umusaraba uko ni kuri rupfu rwanjye kubera urukundo no kwanga ku gice cya 39 iyi nkuru inzira y'umusaraba uko ni kuri rupfu rwanjye kubera urukundo irabirangiye ariko ari season ya mbere irangiye noneho season ya kabiri duhite tuyikurikira kuri YouTube channel yitwa Inkuru Zinyuranye TV iyo YouTube channel tuyisangamo hano hasi muri description cyangwa se ku mpera y'iyi nkuru hari harya hazaho iburyo ni bumoso aho ushobora gukanda ugahita ugera kuri iyo YouTube channel Inkuru Zinyuranye n'igice cya mbere cy'inkuru amaherezo y'inzira ariko ikaba ari season ya kabiri y'inkuru inzira y'umusaraba ikomerejeho maze nayo tugahita dukomerezaho tuyumva kuko igice cya mbere iraba irangiye ntuze gucikwa na season ya kabiri y'iyi nkuru nimugoroba nyuma yo kumva season ya mbere ku gice cya 39 irangiye twese dutambika hirya gatano hari akabari turangije dukomeza muri bingaro nyuma yo kwicara dutumiza gafanta hashize kanya mbona Ivona yikije umutima ubugira kabiri ndamubwira nti ko mbona butse imitima byakugendekeye bite aho kunsubiza ahubwo yatangiye kurira nange mu bushobozi nari mfite ntangira kumuhoza hashize akanya arambwira ati mbabarire ku byo ngiye kukubwira rwose nange se njye ahubwo nibihe mana yange wansubiza ihi nyuma wenda sinakwicuza Ivona nese mubwira nti kukudatobora ngo uvuge weruye ko nziko ntacyo wajya gumpisha ubu byakugendekeye bite Ivona arambwira ati ndabizi ko ntacyo nigeze nshaka kuguhisha ikindi kandi niwe wangiraga inama mu buzima bwanjye nta wundi musore nigeze nkunda usibye wowe nubwo Ivona nese mubaza nti nubwo iki kutambwira ko wabonye abandi n'ukuntu twari twarasezeranye kubikirana isezerano mahita nsubiza ati ndabizi ariko nange byambayeho singe nakoreka nkubwira uko byose byagenze Ivona yavuze gutyo nibagirwa ko mfite ari n'umpoza marira umwe wiyemeje kuzambira urumuri rumurikira umwe wansezeranije kunkunda haba mu marira cyangwa mu makuba umwe twari tumaze gushakana ibyago ibyangombwa ngo tujye kwiyandikisha tubyereke Imana ndetse n'abantu agahinda karanyishye nshaka guhaguruka ariko mbura imbaraga zihankura niko kwemera kwakira ibyo ntabashaga guhindura ku mwari twarahanye isezerano yatwawe n'undi musore niko kwemera kugutega amatwi ndamubwira nti ngaho mbwira numve nyine ntakundi arambwira ati burya rero twamaze gutandukana nza kujya kwiga ku kigo cyakore cyane ku buryo byarangiye bahise banyohereza kwiga mu mahanga nagezeyo mbura uburyo nakubonamo igihe cyose nageraga mu murwa mu kiruhuko kandi urabizi ko ntari kwibagiza kwigabiza ikigo cy'abapadiri ngo nje kugusura iminsi yakomeje kwicuma isezerano ryawe ndaribika igihe cyose nicaraga nzi ko umwe tuzongera kugahurira tugasubukura iby'urukundo rwacu nyuma naje kurangiza amashuri abasore bakantereta nkababwira ko mfite umusore dukundana bose bansabaga kubamwereka ariko nka ruca nkarumira mama na papa nabo bahoraga bampatira kurongorwa ariko nkababwira ko igihe kitaragera bambazo dukundana nkaruca nkarumira hari umusore twakoranaga yageraga kuza mbwira byo gukundana nkamuhakanira ageze ahanyura kuri papa na mama nabo bagahora bamunkundisha ariko nkanga kwikisezerana ubwo rero nageze aho mbona kwihangana birananiye kuko nange natangiye kubona nkuza nibaze ndamutse nakubonye uko nazabaho none nkubitiraho nuko mu rugo barimo bampoza ku nkeke irangira nemeye ko wa musore twakundana Ivona nese mubaza nti ntumbwire ko mwasezeranye aransubiza ati nange niyo mpamvu inteye kwicuza ubu tuvugana tumaze icyumweru dukoze ubukwe Ivona yambwiye gutyo numva intege ziracitse nta kindi nari gukora usibye kubika umutwe hasi ku buryo twamaze nk'iminota 5 nta uvugisha undi ndamubwira nti ubuse koko nakuko ntakunda karuta kandi karakamera nyine
arambwira ati hangane rwose nange singiye gusa nzahora nkutekereza nzazirikana urukundo wankunze nzazirikana isezerano wampaye cyakora icyo nateze kwibagirwa nuko natateye igihango nabuze icyo musubiza hashize akanya nange mubwira ibyanjye byose arabyishimira yishimira kuzaba Marene wa Arine ndetse urugo rwabo rukaba inshuti n'urugo rwacu Twakomeje kuganira byinshi nubwo gutandukana byari bigoranye ariko utaha mu rw'abandi ataha kare naramuretse yerekeze we nanjye nkomeza iwacu nageze mu rugo bona nacitse intege cyane gusa natunguwe no gusanga papa yicaye ku irembo ibintu nari mbonye bwa mbere nibutse ukuntu yadusize akigendera nta n'uwabwiye aho agiye nibuka ukuntu Arine yari yiriwe amumbaza agahinda karanyica nashatse kumunyura ngo nigendere ariko mbona ntawe n'abantaniye nawe niko kumusuhuza ariko aranyihorera subira mu bwa kabiri bibuko ndavugana ariko papa kuki kumusuhuza ukanyihorera arambira aturansuhuzira nsuhuza ibyo udashaka kunyumvira ndamubwira nti ariko sinigeze nkusuzugura nawe urabizi ko mbubaha papa wanje arambira turanyubaha warangiza ukubaha ku rugo rwanje uneza abana bakarekeze ariko hari wagize ngo ibyo nakubwiye nkina niba ushaka kugumana n'uriya mukobwa wa karekezi uzashaka undi so nanjye sinabishobora rwose ese musubiza nti ariko se kuki ushaka ko umuntu aryozwe icyaha cya se kandi nta ruhare yabigizemo nibi byabaye byarabaye kandi abana nta ruhare na rumwe twabigizemo ni gute washaka kubangamira amahitamo yacu ahita ambwira ati nuko umbwiye ufite amahitamo yawe nanjye mfite ayandi yo kwemera uwo nabera umukwe ubwo rero niba utari uwanjye uzagende uzangara ugenda aho gukomeza unyicisha agahinda yambwiye gutyo numva umujinya urazamutse nashatse kumusigaho ngaho ngo ngende ariko birananira mpita mubwira nti uzi n'ikindi papa nkubwije ukuri wamwemera utamwemera ntacyo uzahindura ku mahitamo yanjye ushatse watangira kwiga uko uzabana n'urugo rwacu ubu tugiye kujya kwiyandikisha kwa padiri no ku murenge Namaze kuvuga gutyo mpita nikomereza mu gikari. Papa nawe ankomeza ahambwira amagambo menshi. Nari nitayeho mu kumva gusa hari ijambo rimwe yavuze rintera kuryibazaho. Arambwira ati okay, niba ari ibyo wanze kunyumvira, ubwo nanjye mfite uko ngiye kubigenza maze nzareba aho muzahurira. Nase mvuga nti ngo kugiye kubigenza. Arambwira ati none ndamubaza nti urakora iki se? Arambwira ati byo nzakora ndabizi nako ntibirengejo, ikibazo ntagikemeye maze ndebe. Nashatse kugira icyo ndenzaho ngo mubaze icyo yagombaga gukora ahita nyihorera komeza mu nzu ndetse ahita yinjira mu cyumba cye nange mbuze uko ngira ninjira mu cyanjye nagezemo ntangira kwibaza byinshi cyane natangiye kwibuka isezerano ryanjye na Yvona yahaye abandi nongera kwibuka urukundo Arine yankunze nibuka ibyo yankoreye byose nibutse amagambo namubwiye ubwo nari kumwe na Yvona mbona ko narengereye Natangiye kwicuza ntangira kwibaza neba nimusaba imbabazi araza kuzimpa nubwo nabonaga ntazikwiriye nakomeje gutekereza aramutse azinyemye uwo naba we aho niho nafashe telefone ndebamo nimero ze ndamuhamagara irasonirinda yikuraho nakomeje kubikora inshuro nyinshi ariko bikomeza uko natangiye kwibaza umwana w'abandi icyo yabaye ngeze aho mfata umwanzuro wo kujya kumushaka iwabo nashaka nkasiga ubuzima nitaye ko bwari bumaze kwira nahise nkubitamaga kote dore ko indi myenda nari nyambaye ndangije nerekeza ku muhanda moto ya mbere nahise nyifata mubwira aho ngeza nagiye kumuhatiriza kwihuta nubwo yongezaga ariko nge nkabona itavu iho iri mu minota itarambiranye nari ngeza aho babaga nese ninjira mu rugo dore ko nta n'igipangu cyahabaga ngeze ku irembo mba nkubitanye n'akana k'agakobwa nabonaga basa ndavuga nti kusa Narine muravukana kana k'agakobwa karambira kati Arine ni mukuru wanjye ndamubaza nti none so bari hehe arambira ati yaje karahita ajya mu cyumba kuva icyo gihe ntarasohoka yambwiye gutyo mpita nibuka ukuntu twatandukanye mbona babaye ningingo umwana w'umukobwa amubwira ngo anyereke icyo cyumba arimo nibagiye ko nababyeyi kimwe na nimateri babaho ngaho umwana w'umukobwa yanze ko ninjiramo nkomeza kumuhendahenda ngeze aho mubwiza ukuri niko kunyemerera arambwira ati ngaho ngwino njye kuhakwereka gusa mama naha gusanga n'akazi kawe nitaye ko araza kuhansanga wa mwana w'umukobwa yagiye imbere nanjye ndamukurikira tuba twinjiye mu cyumba nasanze ari nari marira akinkubita amaso arambwira ati nsohokera mu cyumba nifungire ndamubwira nti mbabarira wenda mfukama ari kunyumve kuko nicyo kinzanye Arine arambwira tugarutse kuntera agahinda kandi umbwira iby'amasezerano yanyu ariko koko nacumuye iki gituma ntakundwa nk'abandi Arine nese mubwira nti mbabarira ndagukunda
Mbabarira ndagukunda kandi nawe urabizi nako n'Imana yashyiraho bihwanye. Mbabarira basu ntega amatwi naho utambabarira ariko wanyumvise. Ari nakomeje kuntega amatwi ari nako asaba kumusohokera mu cyumba kugeza ubwo ashatse gusohoka ari we mpita mufata akaboko. Ndamubwira nti ariko sheri kuki igihe cyose twabanye ko nta na rimwe wigeze wanga kuntega amatwi. Niba utagira ko twigeze twakundana kuki utaha agaciro iri joro ngera imvanye mu rugo nkaza kukureba. Ari nayo mvise ayo magambo mbona aratekereje gatoya. Arangije araza yicara iruhande rwanjye arambwira ati mbabarira nanjye sinjye byose nabitewe n'umujinya nari mfite. Ubwo sinigeze nanga kugutega amatwi na rimwe. Maze kwicara ndamubwira nti urabizi ko urukundo rwanjye nawe rwahwereye. Urabizi ko kuva mu bwana bwacu dukundana uribuka ngere butare nka twagwa no kukubona. Mbese namwibukije ibihe byose twagiranye amaze kubyumva. Ari narambwira terekera kunyibutsa kahise udatuma nongera kurira. Ndamusubiza nti nta kibazo niyo warira ariko ufite uguhoza. Nakomeje kumubwira ibya Yvonne. Nabo nk'umuntu aza kwemera ko ntari kumunyuraho ntamuvugishije nk'umuntu twigeze gukundana. Gusa yishimiye ko nawe yabonye umuhoza amarira amaze kubyumva byose. Aravuga ati mbabarira ko nari nafushye ariko nanone utagufuhiye ntaba gukunda kereka atari umuntu. Arine nese mubwira nti nanjye ndakumva niyo mpamvu nahagurutse mu rugo ntawe uza aho ndi nkaza kukureba hano. Twakomeje kuganira byinshi ngeze aho nibuka ko ndi mu rw'abandi kandi twicaye ku buriri niko kumubwira ko ngiye. Twarahagurutse turagenda nawe aramperekeza. Tukigera ku irembo nahise mbona umumama muri kumwe n'undi musore. Ndebye mbona ni mama Arine nahise musuhuza nkomeza no kuri wa musore. Nabaye nkikubitana amaso nawe mbona na animateri. Naramusuhuje nawe aransuhuza ariko akimbona ahita neza ahita avuga ati mama uzi ko yari wa musore watumye Arine asara ku buryo atanacyumva. Mama Arine ahita avuga ati noneho iri ni ishyano noneho amaze no gutinyuka kuza mu rugo. Animateri ahita avuga ati ahubwo yibagiwe ko yadukenesheje amazu yacu yarayatwaye tugeze aho tuba mu gice cy'ingunguru kandi twari abakire. Umva nahasuje kuhatwaka. Ese musubiza nti ariko nta byanyu nigeze ntwara usibye ibyacu nasubijwe n'ubutabera naho ibyanyu mwarabigomanye. Mama Arine ahita avuga ati se mama uyu niwe ungize umupfakazi none ashaka no kuntwarira umwana reka nze nkwereke. Arine yese avuga ati ariko mama muzakomeza kurenganya abarengana kugeza gihe ki ubu ibyabaye nta somo byigeze bibaha. Animateri ahita avuga ati umva mbese ngo karavuga ubusa. Animateri yese akubita Arine urushyi mbona mu maso harahindutse agiye kongeza mu rundi mita nitambika bari nge rufata. Mu gihe nkibaza ibiri kuba mama Arine yahise akora hasi tsunzuruntu yafashe arunkubita mu mutwe mperuka ubwo. Iyi nkuru inzira y'umusaraba ku gice cya 39 irahita irangira ariko season ya mbere niyo irabirangiye. Kugira ngo uhite utangira kumva igice cya mbere cya season ya kabiri y'iyi nkuru aho iraba yitwa amaherezo y'inzira reba hano muri description munsi y'iyi video muri description yayo ukande kuri link ya mbere urahita ugera kuri YouTube channel yitwa Inkuru Zinyuranye TV. Iyi link ya kabiri urahita ubonaho niyo igice cya mbere cy'iyi season inzira y'umusaraba ariko iyo season ya kabiri ikomereje aho iyi season ya mbere irangiriye yitwa amaherezo y'inzira ukandeho uhite wumva igice cya mbere cy'iyi nkuru nyuma y'igice cya 39 cy'iyi nkuru inzira y'umusaraba uko ni kuri urupfu rwanjye kubera urukundo. Nuko ngo ku gice cya 39 iyi nkuru inzira y'umusaraba uko ni kuri urupfu rwanjye kubera urukundo irabirangiye ariko ari season ya mbere irangiye noneho season ya kabiri duhite tuyikurikira kuri YouTube channel yitwa Inkuru Zinyuranye TV. Iyo YouTube channel tuyisangamo hano hasi muri description cyangwa se ku mpera y'iyi nkuru hari harya hazaho iburyo n'ibumoso aho ushobora gukanda ugahita ugera kuri iyo YouTube channel Inkuru Zinyuranye n'igice cya mbere cy'inkuru amaherezo y'inzira ariko ikaba ari season ya kabiri y'inkuru inzira y'umusaraba ikomerejeho maze nayo tugahita dukomerezaho tuyumva kuko igice cya mbere iraba irangiye. Ntuze gucikwa na season ya kabiri y'iyi nkuru nimugoroba nyuma yo kumva season ya mbere ku gice cya 39 irangiye.